Mudukurikiye, twongeye kubasuhuza. Muri kumwe na Munyeshyaka Theogene, nkaba ndi umumember wa Girugal Family. Iyi mukurikiye channel ni Girugal Family TV. Ndongera gusuhuza abantu batandukanye bari ku migabane itandukanye, ari ku mugabane wa Amerika, ku mugabane wa Aziya, abari muri Afurika, ari mu bihugu bitandukanye badukurikiye kuri channel yacu. Nongeye kubasuhuza babwira ngo Yesu ashimwe. Girugal Family ni umuryango uvuga iby'iyobokamana. Gahunda yacu ni ukwamamaza Yesu Kirisito, tubabwira Yesu wapfuye akazuka akajya mu ijuru. Niyo gahunda yacu, ni ukwamamaza Yesu, ni ukwamamaza Yesu tuvuga ko Yesu agira neza. Ku bazakurikira channel yacu muzumva ibintu byinshi: muzumva abatangabuhamya, muzumva abamama Yesu yagiriye neza, muzumva abapapa Yesu yagiriye neza, muzumva abasore, urubyiruko Yesu yagiriye neza, muzumva ko Yesu agira neza, muzumva ukuntu Yesu akura ku cyavu akazamura akicarazanya n'abakomeye. Iyi channel yacu muzumva ababwirizabutumwa batandukanye, muzumva abatangabuhamya, muzumva abantu bagiye batandukanye. Mu gitondo hari ikiganiro kizajya gitambuka muri morning, mu gitondo saa 6 mahita muzajya kizajya kinyuraho, no ku mugoroba kizajya kinyuraho. Birakwiye ko niba buri munsi dushishikaza dushaka ibitunga umubiri, birakwiye ko dushaka n'ibitunga umwuka. Niyo mpamvu nk'uko umuntu akenera kurya gatatu mu gitondo, ashaka kurya saa 6 bataka kurya, no ku mugoroba ashaka kurya, no mu by'umwuka niko tuzajya tubigenza. Mu gitondo turya iby'umwuka, saa 6 turya iby'umwuka, no ku mugoroba turya iby'umwuka. Ibyo bidukwiriye rero kugira ngo tube abakristo beza bajya mu ijuru. Channel yacu muzumva byinshi, muzabona byinshi, muzabona Yesu ko agira neza, muzabona Yesu ko atabara, muzabona ko Yesu arengera. Mwebwe mujye mudukurikira amanywa nijoro. Ciao ciao.